muraho neza nkuko maze kubimenyera rero tukaba tuganira hamwe ibijyanye n'ibitabo twagiye dusoma uyu munsi rero nakomeje kubibabwira cyane turasoma igitabo cya presidente wa mbere wa Afrika akaba yitwa Ellen Johnson Sirleaf akaba yarabaye perezida w'igihugu cya Republic of Liberia. Mbere yuko tujya kuri Sirleaf reka tubanze tuganireho gato ku gihugu cya Liberia. Liberia ni igihugu cyabayeho navuga si kera cyane ariko cyabayeho vuba, akaba ari igihugu tubona amateka yacyo atangira mu 1822. Icyo gihe rero kugira ngo Liberia ibeho ize no kuba uko imeze ubu ngubu ni igihe harimo harabaho kwa abolition ya esclavagisme muri Amerika. Noneho icyo gihe rero muri ibyo bihe bashakaga abanyafrika bavanye muri Afrika babajyanye gukoreshwa uburetwa, babasabaga ko bafite amahitamo abiri, soit turakwica soit turagusubiza muri Afrika. Impamvu bashaka kubasubiza muri Afrika nayo ndayiza kubivugaho mu kanya kuko ntago ari impuhwe nyine zindi babagiriye, urumva byari hagati y'urupfu ndetse no gusubira nyine iwanyu. Noneho rero tubona ko abantu bamwe batangiye igihugu cya Liberia nabo ngabo bakuwe muri Amerika babashyiraga mu bwato bakaza, ariko tuza kubona ko nko mu bantu 86 bahagera, ibyo mvuga biri muri iki gitabo, abantu 86 baza bagera kuri côte ya Liberia. Liberia iri muri West ya Afrika ayituranye na Cote d'Ivoire na Sierra Leone. Abenshi barapfaga bishwe na malaria kuko bari baramenyeye conditions muri Amerika, noneho baza muri Afrika hari n'imibu myinshi abenshi bagapfa. Rero Liberia ishingiye kuri abo bantu bavuye muri Amerika bakaza, ubwo ni African American baje bajya muri Liberia, noneho bashinga repubulika yaho ariko bahasanze n'abandi. Rero bajyana amakonfli, ariko tuza kubona ko mu 1848 Liberia ibona ubwene gihugu. Urebye kandi kantu gato yanagarukaho nuko Liberia imeze nk'aharagaho gato ka Amerika. Nureba idrapo rya Liberia rigiye kumera nk'idrapo rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Urebye ngo na constitution yabo ukuntu bagiye bayandika bahereye kuri constitution ya Amerika bakagenda bahinduraho utuntu. Reka tujye kuri Ellen Johnson. Uyu mubyeyi rero akaba yaravutse mu 1938 muri October. Yavukiye muri famille iri aho ngaho, ariko navuga famille model kuko papa we yari wa muntu nkuko uyu mama yabaye perezida wa mbere, na papa we yari wa muntu utangira urumva les Américains baza badominiye igihugu cyose, ukabona ko umuntu usa nkaho asanzwe mu gihugu kugira ngo atere imbere byaranagoranaga. Papa we rero wa Ellen Johnson akaba ari umwe muri abo babyeyi bagiye barwana, akajya muri legislature akagenda akora imirimo nyine ya leta itandukanye. Reka nihute, nyuma rero papa we yaza akarwara paralize, bakagira ngo baramuroze. Ibyo hantu hose birahaba, no muri Liberia bagira juju, akoreshamo na juju. Gusa ku myaka 13 igihe yari ari mu ishuri yaje kujya mu rukundo n'umugabo witwa James Sirleaf. James rero baje kwimariya afite imyaka 17, ishuri ararereka. Bamaze kwimariya baje kubyara abana. Aho icyo gihe bimariye yari 56, muri 61 baratandukana. Batekereze bamaranye nyine imyaka 4 gusa. Nuko ngo uyu mama yabaye divorce. Navuga byinshi kuri uyu mama, ariko yagiye akora mu biro bitandukanye muri za ministeri zitandukanye. Tubona ko reka nze nko mu 1987 niba nibuka neza, nibwo mu 1980 kujya mu 1985 yari ministre wa finance. Noneho nyuma yaho rero haje kuba kudeta. Ikintu nabwiye nuko Liberia yabayemo intambara mu gihe kirenga cy'imyaka 35, kandi ni igihugu gitoya kirimo abaturage bahagera kuri miliyoni 5 na miliyoni 7. Akaba ari igihugu umurwa mukuru wacyo witwa Monrovia. Rero nkuko nabivugaga muri 80 kujya muri 85 yari ministre. Nyuma yaho ngaho rero haza kubaho kudeta. Liberia itegekwa n'umuntu witwaga Samuel Dore, noneho ashaka ko bakomeza gukorana mu butegetsi. Ubu Samuel yagiye ku butegetsi afite imyaka 28, yari umwana muto cyane kuko yaratunguranye. None ikintu yakoze yagiye yica abantu. Rero kubera ko Ellen Johnson yari contre ibyo bintu byo kwica abantu, yanze gukomeza gukorana nawe, asa nkaho ari Liberia. Ikindi nagaruka nuko uyu mama
yakoze ibintu byinshi bijyanye na finance bijyanye na economy mu bihugu bigiye bitandukanye byatumye amahanga agenda amwizera kuko hagati yo kuba umuyobozi muri Liberia igihe leta yasaponikaga yavagaho yarazaga akaza muri Amerika agakorera za UNDP agakorera izindi organization nyine nini nyuma yagira ngo akongera akagaruka nyuma rero aza kwiyamamariza mu 1985 aza kwiyamamariza kujya muri Sena noneho icyo gihe yashaka kujya muri Sena rero agatsinda ariko yanga gufata siti yiwe kubera ko icyo gihe habayeho corruption noneho abantu nyine bakagombye gufata iyo myanya muri Sena ntibayibahe we bakayimuha kubera ko yaramaze kugira power influence hanze ikindi navuga nuko kuri icyo gihe nyine cya nyuma ya 85 yaje no gufunga kuko uwo muntu witwa Samuel wari umuperezida wari uriho yaramufunze amuziza ko nyine yanze ko bakorana amufunga igihe kirekire aza kumukatira niko navuga aza kumukatira igifungo gisa nkaho bundi iriye mukatiye imyaka 10 noneho agize Imana rero kubera ko yarafite support y'abanyamahanga bagenda bamupushinga bashatse kumwica inshuro ebyiri n'umumama wanyuze mu bintu bitandukanye ahagana muri 19 rero ubwo basa nk'aba bamufunga bwa nyuma baramubwiye ati nitugufungura uragenda ntuzagaruka rero yaje guhunga ahungira muri Abidjan aragenda ashinga yo business aba umuconsultant w'ibigo bitandukanye muri iki gitabo avuga ukuntu yanakoranye n'ibihugu byo muri Afrika ba Dore ibihugu byacu za Kenya ukuntu yagirana amagambo na Museveni avuga ukuntu ari inshuti nyine y'abaperezida bamwe namwe barahunga reka tugere rero mu gihe yatangiye kwiyamamariza noneho gutekereza igihe iri muri exile muri Abuja nibwo yatangiye gutekereza kwiyamamaza no kuba umuyobozi uyobora igihugu icyo gihe muribuka Charles Taylor numva abantu bazi Liberia iryo zina barize muri 1997 rero Ellen yari yamamaje noneho icyo gihe yiyamamaza contre Charles Taylor uriya mugabo akaba yarahiritse nawe yari kudeta nawe ntago bamutoye akaba yarakoreye kudeta wa Samuel nawe yaje kumwica ofete Taylor yaramwishe noneho icyo gihe Johnson aza kuwa kabiri nyine Taylor amatora nayo bayibye n'iki byose baramutora abari uba president abaye president uyu mumama ashingwa komisiyo imwe muri komisiyo zo mu gihugu cyabo dusimbuke tujye mu 2006 nabwo yari yamamaje akaba yari yamamaje yarahanganye na George Weah umukinnyi w'umupira abantu benshi bahaga amahirwe George Weah kuko ni igihugu cyari kivuye mu ntambara batekereza ko kwa Kaisaswa umuntu w'umugabo ni w'igihugu gikeneye ariko aza gutsinda tubona ko yayoboye hagati yo 2006 kugera 2018 n'umugore ubona ibigwi yagiye ageraho birahari nubwo hari na controversial zihari zirimo ko yagiye ashyira umuryango we mu butegetsi abana bakabazana bakaba bamwe nyine muri government bitari bikwiriye kwakoze kuko akenshi gusanga bitemewe muri politics namuvugaho ibintu byinshi yagize Prix Nobel muri 2011 kubera ko yashyigikiye uburenganzira bw'abagore ikintu azibukirwaho cyane muri Liberia nuko ari umugore wazanye amahoro nyuma y'iyo myaka 35 hariho intambara nyine zikurikira ubu ngubu rero ni umubyeyi uri aho ngaho wishimye mu myaka ya 80 n'ingahe irenga ariko afite urugendo iki gitabo nababwira ngo kiso inspiring ikindi nakivugaho isa nkuko nkiriwa nuko ubona ko as long as nyine you get investors mu bintu kwa Kaisaswa nyine amahereza araza uyu mumama n'umumama w'umuhanga n'umumama wize muri Harvard n'umumama wize muri university zo muri Amerika icyo gihe cyose yazaga harahanavuga ukuntu yaje muri ajya gutandukana n'umugabo we bazanye kwiga rero masters basiga umwana ufite umwaka umwe muri Afrika biyemera kuza kwiga baje kwiga rero aho hantu niho umugabo we noneho yakomeje gufuha cyane nyine amubera umwana mubi bituma batandukana atangira kumukubita atangira kumwabuzinga ndazemara ibintu ucamo as long as uri determiné as long as uzi ubwenge as long as nyine uzi destiny ya uzi icyo ushaka ibintu birakunda murakoze cyane video ibaye ndende ariko nyine ndiza ko mubabari reka none ngiremo ikaze abantu baje hano vuba yadusoma ibitabo niba hari igitabo wifuza ko nazabasomera cyane cyanditswe n'abanyafrika wambwira Imana ibarinde naho ubutaha bye